nyiri ubukwe arimo ndengera na muziranenge bose n'abaziranenge ndagira ngo muhe amashyi rwose mubakire ababyeyi nta mpundu bakigira byarashize nari nzi ko ababyeyi bashyiramo n'impundu bakakira umwana reka rero nabo bazamure ibirahure byabo bari bafite hariya bababwire ngo babyeyi muri aha ngaha inshuti abavandimwe ntabwo twatoranya ariko turababwiye ngo turabakiriye aha hantu ho twateguye kubakirira hamwe n'umuryango wa kega reka bazamura ibirahure byabo bafite kuko babikoze kare ko bazamura ibirahure byabo babwire ngo namwe bize kubagera ariko turabakiriye muri iyi nzu muri uyu mugoroba reka bazamura ibirahure rwose mubakire muha amashyi menshi murakoze reka mbasabe namwe mwicare rwose maze umwanya muhagaze murakoze data rero ninukire ngana kwa kega miryango yateraniye hano inshuti n'abavandimwe muryango wa kega wabakiriye mukiri ku irembo tubinjiza twabakiriye icyo nzi nuko hari umushyitsi ukomeye ndafitiye uburenganzira bwo kuba nakwakira nzi ko hari umushyitsi waguteguje ko azaguzindukira warabitubwiye urabiteguza uratubwira uti bana banjye nimwitegure dufite abashyitsi bazatugeraho bo kwa myakarama